Ndafata. Nk'ibiri. Ndaza kuyisengera, uze kureka nze gukubita isengero, nsengere em mfite ukuntu numva mpabwa nko gusengera icano shasha. Oya, Mbanze cyane. Muri iyi minota yo kubaha bakore subscribe, uraba uri kuyisengamo. Kandi ndasenga mfukamye no kugira ngo mubone ko ibintu ari sérieux, kubera ko ndashaka ngo mudukunde, mutugaragarize. Ariko ibaze gusaba umuntu ngo subscribe nta faranga, noneho nzo gusaba ifaranga bizogenda. Please subscribe. Kamara nsenge ku isengesho ritaramfushuka. Mu gihe ari nari gusenga, mukore subscribe, please, mukore subscribe. Mana itazibura kugira we, Mana we, reka tubanze tubahe wa munota, please. Mukore Basubscribe. subscribe, sibyo? Duceceke umunota umwe Tuje ahaceceke. kugira ngo tuje muri morgue, kugira ngo abakunzi bacu badukurikiye babone umwanya wo kubanza kwirukanka hariya basubscribinge kuri AM TV. Harafu bahita bagaruka dukomeze ikiganiro. Tihara. One, two, three. Alex, kudaha gukora subscribe. Udahawe ugenda uraca ureba iki? Wewe nyine, wowe uraha mugani wawe azagira ngo wewe uraha, none wowe uraha ngaho utakora subscribe, urandeba iki? Ni ukuvuga ngo umuntu ukora subscribe ahita yandika ngo wavuye kuri The Beauty, mumpe like. Kabisa. Yes. Muri commentaire mwese mwandike ngo aba The Beauty twaje kuri AM. Yes. Kandi Okay. ga muhora mutubwira muradukunda, urukundo rwanyu turabonera hano. Mwaramutse inshuti bavandimwe mudukurikiye hirya no hino ku isi, abumva ururimi tubasha kuganira, dore ko rumaze kuba common ahantu henshi hatandukanye, cyangwa se ku isi yose, ni ku isi yose, ku migabane yose y'isi. Kuko abari Amerika baradukurikirana, abari mu Rwanda cyane cyane niho benshi bari, wenda abari muri Kenya, bari Uganda, ibi bihugu byose duturanye. Ndibaza ko nabonye n'Abanyakenya basigaye baririmba Ikinyarwanda cyangwa Ikinyamurenge, kuko bakunze Mbonyi cyane, kandi Mbonyi nawe ni Umunyamurenge. Byumvikana ko uru rurimi rumaze kugera kure cyane. Aha rero nagira ngo tuganire namwe, ariko noneho ntabwo tugiye kuganira kuri The Beauty TV Show, tugiye kuganira kuri AMTV. Channel nshasha. Ni channel nshasha, ni channel muzajya mukunda kugaragaraho cyane. Yes, so rero reka dutangire mugire icyo muyivugaho. Ya, karibu. Twongeye kubaha ikaze kuri AMTV Show. AM. AMTV Show. Yego. Ni uko. AM ni mwarimu, The Beauty ni revera, kubera ko baratubwiye ngo hari ukuntu ngo mutuboyikesha, ngo mugatumya mujya mushyiraho mukunda gusohora ibiganiro. ibiganiro. No twavuze ngo kugira ngo tubamare irungu, tubamare ibintu byose bishire. Aha The Beauty niba itaporodinze, ujye kuri kuri AM. AM izaba yaporodinze, nta rungu. Noneho ubu nyine ibi tuzadukonkobora ibintu byose, tuzaducaha amapepo yose. Ni ahangaha ibitaramo bigiye kuzaza bibera. Cyane. Bya bindi mwabuze byose. Noneho Sibyo. ubu nyine twaje twuje ya salon, twarayigurishije. Nagira ngo mbatangarize ko intebe yamaze kugenda, niko bimeze ubu. Ni ukuvuga ngo akazi Hasigaye kandi ni hari AM, hari kasike isigaye yabuze umukiriya. Umukiriya love tete na kasike umuntu Byabuze ushaka. umukiriya. Bishasha, bisha bisha. Bishasha, bishasha. Aze tubone. Hanyuma rero, AMTV Show, please and please. Muri aya masaha dufashe umwanya w'iminota 2. Ndaza kuyisengera, uze kureka nze gukubita nk'isengero, nsengere AM. Mfite ukuntu numva mpabwa nko gusengera icano shasha. Oya, Mbanze cyane. muri iyi minota yo kubaha bakore subscribe, uraba uri kuyisengamo. Kandi ndasenga mfukamye no kugira ngo mubone ko ibintu ari sérieux, kubera ko ndashaka ngo mudukunde, mutugaragarize. Ariko ibaze gusaba umuntu ngo subscribe nta faranga, noneho nzo gusaba ifaranga bizogenda. Please subscribe. Kamara nsenge ku isengesho ritaramfushuka. Guys, mu gihe ari nari gusenga, mukore subscribe, please, mukore subscribe. Mana itazibura kugira we, Mana we, ndakwingize ukonkobora imitima y'aba bantu binangiye, banze gusubscribinga, basubscribinge kuri AM TV Show, Mana we. Ubafashe, winjire muri iyi mitima yinangiye, yabaye amabuye, y'imitima y'abantu bafite inabi, uba uyururutse. Twihanganye kubw'izuba. Twihanganye kubw'izuba. Wa Mana we, mubagenderere, bakore subscribe, baze basharinga ibiganiro, batere commentaire. Nibatubura kuri Debuti, birukakira hano kuri AM. Ni ukuri ntako tutagira, ifaranga twazishoye uku, dusigaye gutyo nta bitoryi, ariko ntacyo, kubwo Mana we. kubakunda no gukunda ngo bakomeze bagire imitima nyine yururutse. Yoroshe. Yororo mu izina rya Yesu. Mana we, wa Mana we, uri Imana itazibesha, sinzavuga ibinyoma, kandi uri Imana itazibesha. None ubinyerekere kuri AM TV. Mbona ama screenshot menshi bascreenshotinze ko basubscribinze. Hanyuma uduheze ibiganiro byururutse imitima, uduheze gucaha neza, uduheze gushigikira neza, uduheze gukora imirimo myiza, uduheze ibiganiro byururutse. Hanyuma na Debuti ukomeze uyifate neza muri ca kiganza cawe, nawe ukomeze izamurire, zizamukanire rimwe. MD TV Show naramutwikiye, nawe ukomeze mugasanire. Imana ibahe umugisha, Imana ihe umugisha, nawe ibahe umugisha. AM. Iheze umugisha na AMTV ifunguye ku mugaragaro. Ndabisenze kandi ninginze, ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami. Amen. Uku niyirije, amen. Noneho rero ni ukuri, turabasabye mukore subscribe, please. Uyu mwanya tugiye kuwucecekamo ahiherereye. Tuza tugira umunota umwe wo kubaha kugira ngo dore maze Mukore gusenga. subscribe. Yewe, nimutuva ari amasengesho, muzumvira amajeri, amasengesho nk'uko bayaha. Ureba kuri isengesho akanga gusubscribinga, uko Satani araba ari ipepo araba ari akamutabara. pepo ngafari. Ariko iryo jambo ry'ipepo ko ritawaye cyane, ryamamaye Anze muri tubahe ino minsi. umunota wo Ipepo ni iki? Ubundi ipepo ni iki? Mwadusobanurira ipepo Ipepo icyo ari se ntabwo yazana? Ipepo ni umugabo witwa Mutabazi. Ipepo ni ngafa ya Mutabazi. Sha musaza wanjye. Eh? Ipepo ni musaza wawe mu DTV Show nari. Ati ni musaza wa MDTV Show. Ngo ni ipepo. Iri pepo ko ryaje ari ikibazo kabisa. Uri ikibazo, uri guhura n'umuntu, wahura n'umukecuru ngo ipepo, wahura n'umusaza ngo ipepo, wahura n'umujene ngo ipepo. Nuko haje. Ipepo, ipepo, ipepo ryabaye ipepo, bimeze gute? Amapepo rero yabaye menshi, ni imyuka mibi ya Satani iza yinjira mu muntu ikamutera gukora ibidakwiriye. Iratubabaza cyane, nyura mu mugabo w'umusaza w'umunyamurenge. Reka none Mutabazi ako aramukokowe, reka tubanze tubahe wa munota, please. Mukore Basubscribing. subscribe, sibyo? Duceceke umunota umwe Tuje ahaceceke. kugira ngo tuje muri morgue, kugira ngo abakunzi bacu badukurikiye babone umwanya wo kubanza kwirukanka hariya basubscribinge kuri AMTV. Harafu bahita bagaruka dukomeze ikiganiro. Tihara. One, two, three. Alex kudaha gukora subscribe. Udahawe ugenda uraca ureba iki? Wewe nyine, wowe uraha, mugani wawe azagira ngo wewe uraha, none wowe uraha ko gukora subscribe, urandeba iki? Wabasakurije. Yabatera inkunga ni ukuri. Murakoze cyane ababikoze, tubarashimiye kandi mukomeze mudukuri, muzoza mutubona daily. Mbonye abantu nka 1500 bahise bayikora ubu nyine. Ko cameraman, ko ndababona hano. Ni ukuvuga ngo umuntu ukora subscribe ahita yandika ngo wavuye kuri Debuty mumpe like. Kabisa. Muri commentaire mwese mwandike ngo abadebuty twaje kuri AM. Mfite amakuru y'ibanze tugomba kubanza kuganira hano kuri Kuri AM. Ngire gutya ku gatandatu. Njabiriye, nsa nabi mu mutwe, ntaroga, ntaranywa icyayi, mbona nyamashashi si umuzi yo kuri Joshua Entertainment, mbona nyuzeho kuri moto ngo yari ahetse n'abandi bagore babiri. Ibiti. Ndetse nyamasha ugiye ngo ngiye mu bukwe, ngo se we ntibamenye ko bwa bukwe bwabaye none maye wanje. Ubuhe bukwe? Yo mba ndibutse nabwo nkuzi ko nahize umuhigo ngo ubu bukwe nzabutaha. Nari narahize umuhigo, ndavuga ngo ngomba gushigikira. Noneho nama nkubitamo ikanzu ntanoze, buriya sinari noze. Ayiwe. Satani. Ibibazo kuvuga. Kandi twazicara noneho nama n'umusatsi wanjye wari ni nk'uku nyine wari umeze, wari ujagaraye. Mpita mvuga ndagiye nikubitamo ikanzu yanjye Mu nziza. bukwe bwandese. Umukobwa w'umunyamerika witwa Chantal Mawuwa. Mawuwa. Ariko Chantal izina ryiza wa. Cyane. Mawuwa. Flowers. Nako ryiza. Chantal ni umukobwa mwiza cyane w'umunyamurenge ungana nanjye. Urabona ko izi size zacu ziri unique, ntabwo zikunze kugaragara ahantu hose. Ibaza umwana w'umukobwa ungana nawe. Nawe nuko akijwe nuko uri Njye se umugore sinakubwira. wakanyagwa. Hapana kuba ndi umugore, sinakoze ubukwe ngana gutya, nakoze ubukwe mfite ibiro 100. Mbese urumva ntanganaga na Mawuwa? Baganza arihangana. Hi, nagiye kuzara umudogiteri ugiye kumbaga akazambwira wi uyu muntu ngo umugore ngo uyu muntu ngo umugabo ngo ngize amatsiko y'umugabo wawe, kubera ukuntu yabonaga nyine nuzuye ndi mwinshi. Mawuwa rero nawe ni umukobwa munini munini w'ibinure. Wariye. Wariye neza. Nawe ni nkaho azabyuka akajya kongeramo ibiryo saa 8 za nijoro. Pe, kubera ko izi size zacu ntibakaza babesha ngo tubyibuha, ngo buriya ngo abantu bari ngo ntibanarya, ngo ni ibyishimo, tuza turya saa 8 nijoro, turabyuka tukarya. Cyane. Iminota 2 zishira nkajuguma nkarya. Nta ibyo ni ibiryo buriya na Mawuwa nawe buriya ni biriya binyama Mbese byo muri yagabanyije Amerika. kurya. Ntabwo bize bidushobokera, kandi muze mutwakira uko tumeze niba byaranze. Abantu twese gashobora gutwakira izi size. Rata maze Mawuwa agira ubukwe bwiza. Yewe, uzi nakunze mu bukwe bwa Mawuwa ntari mpari, nabarebye nari nkunda ukuntu bafite bari proud. Sana, bari Umugabo fier ari yacu. proud yiwe, umugore ari Yazaba proud amuhobera y'umugabo. akazaba amusobera no ku ijosi gutya. Umugore ari gusoma umugabo. Umugabo asoma umugore. Ah, yazaba afata ah. ijosi akagira ngo mwe mayo waje, ndavuga ni wow. Yari ari proud Bishimye. cyane ngo nzogukunda. Ngo mpaka. Umve. Wizi imberebere zose. Tegera. Zishake za nkwenkwe zivuge. Yari ameze Nzagukunda. nk'umuntu ufite agahayo kabisa. Ariko nibyo yagombaga kugaya kuko uriya ni Umujinya umugore wiwe. mwiza. Umujinya mwiza n'uw'umuranduranzuzi, nuko niwo mujinya yari afite mwiza, kandi nanjye nawubwira ndi nkawe. Amaze Mawuwa nawe aragenda araberwa muri dot neza, ariko Mawuwa nawe naramukunze buriya sana. Hari ukuntu ngewe kuri ukungana uku nanga kwambara ibintu binyegereye, uretse no Kugira ngo kuvuga ngo birashushanya, birananje n'ukuntu. Cyane cyane wenda noneho mu bantu bangana kuriya uvuga ati inda Ngewe barayibona. Uzaye no mu bukwe bwanjye nambaye ibintu bisa ntabwo nambaye geni ya kariso izifata Ya inda. Bomba. Ariko navuyemo ngiye Ngo kuruka. yitwa gute iyo mana? Ikariso Yitwa gute? geni. Geni ni ubwa mbere nyumvise mu mateka. Yitwa geni, ni ikigeni cyo mu nda. Naracambaye, naje nkanja kuruka, mumbare muhonduka, nananiwe guhumeka. Noneho wajyaga kwicara muri za ntebe z'abageni gutya ukambwira Ikamigufata ngo niko nabonye na Mawuwa ashameze, ariko ntabwo wamuseka ko ni mu bukwe. Yagerageje kuzirika, arazirika, arazirika, ariko ukaza iyo twaziritse kuriya rero nyine izigenda nka gutya, ariko ukamubona k'iki kintu. Ubwo se wayibonye ute? Wayibonye ute ko Yewe, ababizi Jewe ndabizi kuko password zose ndazizi z'abantu. Iwe yaza yireba yifatiraho Njye urugero. nifatiyeho urugero rwiza, urumva, ariko yambara neza, adodesha ikanzu nziza mu bukwe. Muri dot yari akenyeye neza, umukenyero mwiza. Ntabwo yari afite ibi make-up bisakuza, oya, yari afite aka make-up gatuje, gifite ukuntu gifite n'iki baby face mu maso. Nyabona nyabona. Ni ukuri kw'Imana, mu maso ni baby face gutya, turangana. Ari wewe. Ni ukuri afite baby face. Ese ko hawe kutatasha ubwe kurasakuriza? Ni baby face bari banyeretse. Ni ukuri kw'Imana, pana blague. Pole sana. Afite mu maso hato, kuko yakurabwira blague kandi nibyo. Hato cyangwa hagaragara nyine nk'aho nyine mu maso hiwe haragaragaza ko afite amaso heza yani. Nubwo size zacu zitaza zitoka ngo zigaragare neza, Ziberwa. inda n'ibicece bikaba bikaturusha imbaraga, ariko mu maso buriya haraduperezanta. Hari umuntu uko se wagize ngo turasa mu maso, ari undusha size nkakurusha mu maso heza. Undusha hasi nkakurusha hejuru. Ni hasi hejuru. Sawa nyine. Ngayo nguko, tugira ibihe byiza, amaze tugera kuri time yo kurya. Bari bapanze ibiryo. N'ubundi bicece bitawari. Ubu bukwe bwari kuryoha iyo muje nk'inyuma. Mm. Ayi wowe, ibicika byari kuba, ariko nta kundi, n'uriya ari mwiza. Nuko niko byagenze. So rero twagira ngo tubapresente iyi channel. Hanyuma ni ukuri turabinginga, turabasaba, Kubw'ubuntu turabasaba, bw'Imana. mukore subscribe kuri iyi channel, tuzabaha ibintu birenze ibiri kuri debut. Kabisa. Bizajya biba bifite intambwe hejuru ya debut. Kabisa. Kubera ko iyo ni nshasha, dukeneye ko Izamuka vuba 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 vuba, noneho zikajya kuri level imwe, tukajya tuva kuri debut tuja kuri am. Nuko rero kandi twizere ko mubyumvishe. Ni ukuvuga ngo abantu bari muri Amerika, cyane cyane Amerika, Canada, Australia n'ibindi bihugu, abantu bari Finlande muradukurikira, Hollande muri inshuti zacu, mujya mutwandikira, muri Sweden Sweden mujya mutwandikira cyane. Muza munaduha n'amafaranga. N'amafaranga muza muyaduha. Mwese inshuti za debut, no kuri debut turashaka tubivuge. Cyane, kuri debut niho tugiye gukurikizaho, tubabwire ukuntu mugomba kudukorera subscribe. Mugomba kutugaragariza urukundo hano. Mwaratubwiye ngo aho tuzoja niho muzoja, ngo imana zacu nizo mana zanyu, ngo ibitwenge byacu nizo zanyu, ngo aho tuzokonkobora niho muzokonkobora. None mudukurikire, turi hano guhera none. Yeah, twimutse. Rero Imana ibahe umugisha. Ubu twagira ngo tubamurikire ku mugaragaro ko twayifunguye. Hanyuma ejo cyangwa ejo bundi muzakomeza mubone ibiganiro byacu bigenda bisimburana. Imana ibahe umugisha kubikora, turabakunda cyane, mwe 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 mwe.